Murakoze murakaza neza muri HRH Secretariat. Nkuko mwabyumvise hari ibitaro 9 byashyizwe kuri level ya level 2 teaching hospitals. Mu busanzwe twari dufite ibitaro 5 twigishirizagamo abanyeshuri bakora mu rwego rw'ubuvuzi. Hari ibitaro bikuru bya CHK, bya Huye, ibitaro bya Butare, bitaro bya Kanombe, bitaro bya Faisal n'ibitaro bya Ndera. Aho ngaho niho twigishirizaga cyane cyane abantu bakora mu rwego rw'ubuvuzi. No mu bindi bitaro hari igihe abanyeshuri batandukanye biga mu buforomo bajyagayo. Ubu muri iyi minsi rero aho dushaka gushyira imbaraga cyane mu guteza imbere ubuvuzi mu Rwanda, tukaba dushaka kongera umubare w'abantu bakora muri uru rwego, tukaba dushaka no kongera ibishoboka ibyo dushobora gukorera mu Rwanda, kuvuga serivisi dushobora gutanga mu Rwanda. Twashyizeho gahunda y'imyaka 10 yo kongera umubare w'abakora mu rwego rw'ubuvuzi, aho tuzagira abakozi bo kwa muganga bageze ku 6513 bazasohoka muri iyi myaka 10 igiye gukurikiraho, kuva muri 2020 kugeza kuri 2030. Ubwo tukaba twarakoze strategy. Ibyo byose bikubiyemo, muri iyo strategy harimo no kwagura aho abanyeshuri bigira kugira ngo dushobore kongera umubare w'abo bakozi bo kwa muganga. Mu rwego rw'abaganga bavura aba docteur biga medecine générale, aho twari dusanzwe twinjiza abageze kuri 80 cyangwa 100 mu mwaka wa mbere, ubu mu myaka ikurikiyeho turashaka gushobora kwinjizamo abageze kuri 200. Ariko kugira ngo ibyo bishoboke bige neza bagire n'abarwayi bahagije, bisaba ko twongerera aho bigira. Ibitaro rero twongeyemo ni bitaro bisanzwe biri mu gihugu, harimo ibitaro bya Ruhengeri, ibitaro bya Kibungo n'ubusanzwe byari ibitaro bya Referral, hakaba harimo ibitaro bya Rwamagana byari Provincial Hospital n'ubusanzwe, hanyuma twongeramo n'ibindi bitaro bya District bifite abarwayi bahagije, bifite n'ibindi byangombwa twagiye dusuzuma. Harimo ibitaro bya Kabgayi, ibitaro bya Butaro, Kibogora, ibitaro bya Kibagabaga, ibitaro bya Nyamata n'ibitaro bya Byumba. Ariko ibyo ngibyo tukabukora mu cyiciro cya mbere. Kuko gahunda ni uko tuzafata ikindi cyiciro cy'ibindi bitaro 6 nabyo tuzazamura ku rwego rwa Level 2 Teaching Hospitals. Ibyo tuzabivuga mu cyiciro cya kabiri, kuko mbere yuko tubikora turabanza tugasuzuma aho ibitaro bigeze, tukareba bafite ibikoresho bingana gute, bafite serivisi zingana gute, bafite abakozi bangana gute. Ibyo byose akaba ari byo tugenderaho kugira ngo duhitemo ibitaro tuzagira mu rwego rwa kabiri. Muri iki gihe hari ibyo dutekereza, ariko kubera ko tubikora mu buryo by'ibyiciro, icyo gihe ni hagera tuzongera tujye gusuzuma turebe aho bigeze. Ikintu kiba iyo tugiye guhitamo ibitaro tugira ibitaro byo kwigishirizamo, ibintu bitatu tureba cyane. Icya mbere ni abakozi barimo, kuvuga ko niba dushaka ko ibyo bitaro byigisha ni ukuvuga ko tubahashyira abakozi benshi kandi bazubiriwe mu kintu runaka. Abaganga b'inzobere n'abaforomo b'inzobere nibo dushyiramo. Icya kabiri tukabashakira ibikoresho ku buryo bagira ubushobozi bwo gukora ibintu ibyo bitaro bitari bisanzwe bikora. Icya gatatu aho bikenewe tukavugurura n'inyubako. Nk'ubu ngubu nk'uko mwabibonye nk'ibitaro bya Kabgayi turi kuhubaka inzu y'ababyeyi aho babyarira, ifite ibitanda bigeze 120 naho babagira. Ibyo rero bigatuma ireme rya serivisi zihatangwa n'ubushobozi bwo kuhigira bwiyongera. Murakoze.
ku mubare w'abaganga muri rusange, ubu twari dufite umuganga umwe ku baturage ibihumbi hafi birindwi. Ariko uburyo ubu ngubu dusigaye tubibara, kuko umuganga adakora wenyine, dusigaye tubibara tukurikije abaganga, ababyaza n'abaforomo. Tukaba tuvuga ko ubundi twakagombye kugira abo bose uko ari batatu, bane n'igice hagati ya bane na batanu ku baturage igihumbi. Ubu rero twebwe tukaba tugifite umwe ku baturage igihumbi, kuvuga ko tugomba gukuba inshuro enye abo bantu kugira ngo dutange za serivisi zisumbuyeho dushaka gushobora gutanga. Gahunda iriho rero ni uko, nk'uko nabivuze, muri iyi myaka icumi igiye gukurikiraho twongera umubare w'abakora kwa muganga, twongeraho abandi bantu bageze ku bihumbi bitandatu na magana atanu na cumi na batatu. Ubwo muri ibi bitaro twigishirizamo, ubwo tuzava ku bakozi hafi ibihumbi bitatu na magana atatu, tubageze ku bakozi hafi ibihumbi bitandatu na magana ane. Kuvuga ko ahanini tuzakuba umubare w'abakozi muri ibi bitaro twigishirizamo kube inshuro ebyiri. Ariko ubwo ni abaganga n'abaforomo n'abandi bantu bakora kwa muganga kugira ngo bakomeze bunganire. Impamvu tubikora ni ukugira ngo aho ngaho muri ibyo bitaro bagire ubushobozi bwo kwigisha, noneho dushobore kubohereza abantu bahagije. Abo bantu nibamara kwiga, noneho dushobore nabo kubajyana mu bindi bitaro byo mu gihugu. Nabyo bizaba birimo abaganga b'inzobere bahagije. Ubu tukaba uko bagenda basohoka ariho tugenda tubashyira cyane cyane kugira ngo serivisi ziyongere. Noneho n'abaforomo b'inzobere kuko nabo barahari, nabo tugenda tuhabashyira kugira ngo biyongere. Muri uko kwigisha abaganga b'inzobere, hari abaganga bo hanze dukorana, akaba ari mu bintu iki kigo cyacu gishinzwe cyo guhuza ibikorwa mu kuzana abigisha, mu kongerera ubushobozi amashuri yigisha abaganga, ariko no kongerera ubushobozi aho abanyeshuri bigira. Hari ubufatanye dufite n'ibihugu bitandukanye. Murabizi ko mu kwezi kwa gatanu twatangije gahunda cumi n'esheshatu nshyashya, harimo abaganga bazavura ibijyanye n'indwara z'impyiko, abaganga bavura abana bakiri mu nda ya ba nyina n'ababyeyi, gahunda zo kubaga abana bato, gahunda zo yo kuvura uruhu. Harimo gahunda nyinshi tuzatangiza muri iki gihe. Muri izo gahunda zose rero tuzatangiza dufatanya n'abaganga bo hanze, kuko tutabafite hano mu gihugu. Bakaza hano bakatwigishiriza abo baganga, rimwe na rimwe twohereza n'abo baganga aho bakorera, aho izo serivisi zikora neza, zafashe, bafite abarwayi benshi.